Ndabyemera. Mwuka byaramwe, mubwire abaryamye babyuka, ibintu birashyushye, mubazane vuba vuba. The Big Moses mu rukiko, ibyaha kabisa arabyisobanuye. Ibyaha ukekwaho urabyemera? Icyo kimwe uracyemera, ibindi ntabwo ubyemera. Icyo wemera ni ikihe? Icyo nemera ni icyo gukoresha cannabis mu bwoko bw'urumogi. Wadusobanurira uburyo ucyemeramo? Yego. Cannabis iri mu bwoko bubiri, hari HTC na CBD. Ubwo nigaga mu Butaliyani, ari nabwo mperukayo mu mezi 2 ashize, nakoreshaga itabi rya HTC, ariryo ryemewe kugura mu gihugu cy'Ubutaliyani ariho niga. Nakoresheje THC mu gihe cyose nabaye mu Butaliyani, mu gihe cy'umwaka n'igice, ndetse bishyira imyaka 2, aribwo naherukagayo, akaba yenda ibyo bipimo byafashwe byarasanze ari bwo bwoko bw'urumogi, kuko rwose byose byitwa urumogi mu gihugu cy'u Rwanda. Muri iyo shati basanzemo ariyo ntambara, nkeka ko urwo rumogi ariho rwaturutse mu myenda nakusanyije mu gihe nari ndi mu Butaliyani, yaba yenda no ku kibuga cy'indege nk'uko babivuga, birashoboka ko baba batarubonye, cyane cyane ko ari urwo ruri mu bwoko bwa THC. N'ubundi ku cyaha cyo gukoresha cyangwa guhimba inyandiko mpimbano, ntabwo nkemera cyane, bigendeye ko namaze gushyikiriza abangenzaga icyaha pasiporo yanjye y'umwimerere, bagasanga nta kintu na kimwe nahinduyeho.